He! Ko kanya ageze hano, abona wa mukobwa yajyaga arota ari kuvayo yiruka. Umwe yabonye masike ye, uriya si wa mukobwa unyikundira. Abona umukobwa ari kwiruka, dore akarabo. Mbona umukobwa, hari ibigabo bimiriho biri kumwirukankana byambaye gisirikare. Turashize, chérie wanjye bari kumwirukankana, nta n'ubwo amuzi. Umukobwa arirukanka, yakurikiwe n'abagabo benshi. Iyi filime uyu nawe arakurikira, nawe abyivangamo, arakurikira. Dore ibera kuri wa musozi, dore ibera kuri wa musozi, abagabo birukankana umukobwa n'imipanga. Urebe umukobwa, baramukurikira we, ibigabo bimuriho. Iyo filime we, hakurya iriya sha, abagabo n'imipanga bakurikiye umukobwa. Uyu nawe arabakurikira, byivangamo, ni umunyacyaro, ntazi ibijya mbere, yakuriye ku gasantere, niwo mujya azi. Umukobwa avayo we, umusore yakurikiye. Uyu mukobwa yatoye masike ye, abona isura ye. Umukobwa avayo, kasi kobwa yageze hano, kubita inkota mu biganza. Mama we, ujya areba ye kobwa w'umurakare wahumuye ko najyaga ndota, ariko ndirimbira mwambi mwambi. Kobwa afite itsinda, kobwa afite gang, kobwa afite gang we, baduteze umutego we, tugire bibi vaga bibi filime witonze. Kobwa nkota, turi umubago, iyi filime witonze gegegegegege tabireba. Yesu Kirisitu! Igikobwa yashaka gutereta kirirwa gica imitwe y'abantu, nanjye atante mu mutwe ye rubanda ko banatereta. Sasa yagiye kubaga uyu muntu, hari ako yamubonanye mu ijosi, hari ako yamubonanye mu ijosi. ये तुम्हारे पास कैसे आया? Kano gakufi wagakuye he? हमारे राज्य में चोरी छुपे घुस Hari umuntu winjiye mu bwami bwacu को छुड़ाने की कोशिश ashaka gutabara Devasena, turangije turamwica. उसके हाथ में था, मैंने उससे ले लिया। Ndangije ndakamwambura, ndakambara mu ijosi, nta kindi nzi. Devasena ninde? Tamubaga umutwe rikangura, niwe mukobwa nari nashamadukiye. Hari igihe ushamadukira umukobwa uvuga ngo kariya gakobwa ni akana keza, ugasanga kirirwa kica abantu.